ze kwari kuge ariko n'umwami w'abami mu mumpera icyubahiro nagize neza n'ukuri kandi habwe icyubahiro mu miryango harimo abagore beza nawe wareba akabizi ukumva wamutoranya abandi bagenda bagayagaye ariko nanjye nunga inkoni aravuga ngo nkugize umwami kasi navukiye Inyanza rero imugandamure ibutahe mvuka nsanga sogokuru wanjye na sogokuruza bose ari abayisilamu mvukira muri icyo gisekuru ni njye wa mbere ukijijwe muri bo ubwo rero ndi umwami kazi ko agiye kujyana kirisito mu gisekuru kitamumenye haleluya mfite umugabo rero n'abana batatu umutware wanjye aracyari umuyisilamu ubejo nirayite ubu niyo mpamvu ndimo kwiruka cyane ngo njye guteka agapirawu ahuye n'urutso mugabo ibyo ajya akora numva namuvugira mbese ashimwe haleluya afite imbaraga zimira izindi iyo umwizeye neza imbaraga ze zimira izindi mbese ashimwe navutse rero nasomye korani mfite imyaka itatu niyo gardienne nize ndangiza igitabo cya mbere cyitwa juzuhama ngiye mfite imyaka irindwi ndangiza ibitabo mirongo itatu bigize korani yose mfite imyaka ngeze mu wa munani nkaba narize igitabo cya korani cyose ndakirangiza nakundaga isilamu cyane ku buryo igihe cyose iwacu ntabwo bigeze badutoza gukunda abakristo bahoraga batubwira ngo umukafiri nanjye mvuka nanga abakristo cyane ariko ndashima imana ko ndi haleluya yesu ashimwe naje rero gushaka umugabo i Kigali ubu ndi umumama w'abana batatu umukobwa wanjye mukuru ni inkumi iga muri segonderi afite 15 n'abahungu babiri rero hanyuma rero naje gushaka umugabo mpageze ngirwa amahirwe y'uko basanze nzi korowani bama kwigisha urubyiruko ku musigiti umwe witwa Tawufike mu Nyakabanda nigisha urubyiruko nkajya nkwigisha korowani kandi tukajya n'umuvugabutumwa ry'imisozi ubwo ni ukuvuga ngo nari umudawati bisobanura umuvugabutumwa si byose tugomba kubimenya umudawa ni umugabo umudawati ni umugore umuvugabutumwa w'umugore mba muri ubwo buzima rero nkunda ivugabutumwa nza kuza kugirwa amahirwe nari bujye kwigisha Masaka bambwira ko ari njye uzajya kwigisha fata korani tafsiri y'igiswahili nshakamo ibyo nzajya kwigisha wari umunsi mwiza umunsi ntajya nibagirwa yesu ashima nidushaka tuvuge ubutumwa kuko nitutanabuvuga yesu azaza duhumure tuze tuvuge nicara mu cyumba cyanjye ndimo ntegura inyigisho nzajya kwigisha soma mu gitabo cya gatatu cyitwa surati al-imurani kigize korowani ni igitabo cya gatatu mpageze mpahurira n'imbaraga z'umwuka wera iwe ariko yihishurira hose bwira ngo ahantu hose arahari haleluya niyo mpamvu bavuze ngo mpande zose urahari mana we yohana umva ntuzi imbaraga z'umwuka we kuko rero njye ntabwo nasengaga ndeba impande zose narebaga mu ruhande rumwe rwitwa kibura ariho ku mujyi wa maka nashakaga icyerekezo ku mujyi wa maka nkaba ariho nsenga ndeba ariko nsigaye nsenga imana ireba impande zose yesu ashimwe ariko imana igira neza nicaye mu cyumba rero nanjye mfungura muri icyo gitabo ako kanya imbaraga z'umwuka wera ziramfata ntangira gutekereza kuri iki gitabo cyitwa surati imurani ndavuga ngo ariko uyu mugabo witwaye imurani ni mugabo ki barinze kwitirira igitabo ndasoma nsanga guhera ku murongo wa 35 kugera ku wa 50 aho niho hari ivuka rya Mariya hari ivuka rya Yohani umubatiza ari we Yahaya akaba n'ivuka rya Yesu nsanga umugabo w'imurani niwe se wa Mariya ngo Mariya yari afite imurani yabyaye Mariya
yashakaga umwana w'umuhungu Imana imuha umukobwa aravuga ngo mwise Maria bivuga ngo Maria ari bisobanura ngo mutumishi wa Mungu hanyuma rero Imurani arapfa apfuye Maria abagabo muri ako gace bareba barwanira kumurera ngo bafata amakaramu yabo bashyira mu mazi ashyushye ikaramu ya Zakariya iva mitabize Zakariya atsindira kurera Maria murongo wa 38 ukurikiraho ngo Zakariya yajya ajya mu cyumba kwa Maria ngo agasanga arimo ararya ibiryo ataza aho byavuye ngo ako kanya Zakariya ngo ahishukirwa ko atunze umunyamugisha ngo noneho nawe asaba Imana umwana utinya Imana nka Maria Imana iramubwira ngo nguhaye umwana w'umukobwa nguhaye umwana w'umuhungu uwo mwana uzamwite Yahaya azaje kuvuga ko hari ijambo ry'Imana rigiye kuza ku isi ariwe Isa ariwe Yesu sifa kwa Bwana haleluya uwo murongo rero niwe Yesu yatobatobye ansiga ku maso ubu ndabona Yesu ashimwe ngo marayika Jibrili niwe Gaburiyeli ngo aramanuka reka umusubiremo n'umurongo sura ya 339 ndawukunda kubera ko urimo kubohora benshi ngo aramanuka ngo abwira ngo marayika Jibrili niwe bita Gaburiyeli ngo aramanuka abwira Zakariya ngo ewe Zakariya ngo nguhaye umwana w'umuhungu uwo mwana w'umuhungu uzamwite Yahaya ari we Yohana umubatiza azabaje kuvuga ko hari ijambo ry'Imana rigiye kuza ku isi ari we Isa ari we Yesu haleluya ako kanya ndafatwa ntangira kuvuga ngo ngo noneho Yesu ni neno litokalo kwa Mwenyezi Mungu ako kanya ndahumuka ndavuga ngo noneho Yesu ni neno litokalo kwa Mwenyezi Mungu none sasa twako tumwite intumwa tubikure he aya ya Korani mbira ngo ni neno neno rero rimbera neno aiwa Imana iri yaranje mbisubira mishuro nka vene ni noneho ni neno litokana kwa Mwenyezi Mungu noneho ni ijambo ryavuye kuma twako tumwite intumwa tubikura he akumusilamu n'umwuka wera biba biratangiye Imana ndasangira ndavuga nari kuziko uyu mugabo akomeye noneho Yesu arakomeye uko mvuga ngo arakomeye nkomeramo none dore uko nabanje haleluya hari umuntu umbwiye ngo ndagapfurwa nawe uragapfa nk'uko naba Yesu ashimwe haleluya ndagiye nabonye noneho ngiye kujagaza Korohani yose ndebe uyu Yesu ni muntu ki none ari kuri kimirongo yaho marayika Gaburiyeli Jibrili ariwe Gaburiyeli aragenda agasanga Mariya akamubwira ngo ewe Mariya ndakwejeje kandi ndagutagashije kandi ndagutoranyije mu bagore b'isi yose hitamuvuga ngo ngo noneho Mariya arantu nshaka akarongo ndakomeza ngeze kuri sura ya 3:45 ho haravuga ngo noneho Mariya bamuzanira ijambo ngo marayika aramubwira ngo muzanire Roho Mutagatifu ngo ni ijambo riturutse ku Mana ngo baho maze abeho ngo azaba yitwa Masihi Isa mwana wa Mariamu Masihi risobanura Mesiya ngo azaba ari mwenye heshima kabisa ngo nyiri cyubahiro ku isi no ku munsi w'imperuka Yesu nashimwe abo twari kumwe mu giterane twasomaga Korohani y'Igiswahili tukabisobanura mu Kinyarwanda ariko ubu dufite amahirwe ko Korohani y'Ikinyarwanda yasohotse kandi nayo irabisobanura ikavuga ibisobanura neza ngo ni nyiri cyubahiro si byo se ahantu hose yari hishuye Yesu ashimwe ndavuga niyo mugabo ko nkomeyemo cyane bimeze gute ndavuga ni reka ndebe iyo ugeze muri sura ya 19:33 aho niho utangira kubona noneho bavuga ibitangaza yakoze ngo akiri umwana mutoya ngo Mariya ngo agiye iwabo amuhetse ngo baramubwira ngo ewe Mariya ngo ukoze ikintu gikomeye ngo kukuzanye ikinyendaro ngo Mariya arababwira ngo uyu mwana si ikinyendaro ngo barangije ngo arababwira ngo ni mumubaze ngo baramubwira ngo twabaza gute umwana w'uruhinja ngo Mariya arababwira ngo ni mumubaze Korani gakomeza ivuga ngo wakamuriza ariko bazi no kubaza ngo baramubaza ngo bamaze kumubaza igitangazo cya mbere Korani yemera kiri muri sura 19:33 aravuga ngo amani iko juu yangu ngo amahoro ari muri nje kuva nkivuka igihe nzapfira n'igihe nzazukira kuba muzima haleluya
ndagije ndavuga ni ibintu birakomeye ngera muri sura ya 19:21 Korani irahamya ngo uyu Yesu ni imbabazi ni igitangaza ku batuye isi bose ndebye muri sura ya 5:10 aho niho natangiye kugenda nemerera cyane ho haravuga ngo amaze kuba umwana muto ngo akabumba inyoni mu gitaka ngo akazihuriramo umwuka ngo inyoni zikaguruka zikagira ubuzima ndavuga ngo umwuka w'uyu mugabo ni special haleluya yeee nubwo batavuga ko ari imana ariko bemera ko umwuka urema umwuka urema se si umuremyi yesu ashimwe ndangije ndavuga ni ibintu birakomeye bitangira kunkomeramo gutya sibwo natangiye kurira ariko si ubu tuzamenya ukuri gute wumva ijwi rimbaza ngo ariko muzamenya ukuri gute nanjye nkarisubiza ngo ariko si ubu tuzamenya ukuri gute haturika nkarira maze ndarira ko ndarira mu cyumba ndarira amarira araza ngiye kumva numva ijwi rimbajije ngo none se zuni ngo icyo gikombe umaze kunywera ngo icyayi ngo cyakozwe nani ndavuga ngo cyakozwe na mirongo rirongera rirambaza ngo rirambwira ngo ni muri ubwo buryo rero nabaremye ngo ndangije mbita ibiremwa ngo ariko ndangije mvuga ijambo ryanjye sinabasha kubyumva mwuka wera rero ni umwarimu mwiza arongera ahindura uburyo arambaza ngo uko urimo kurira uzenguruka icyumba wivugisha ngo nk'ubu ngo hano yinjiye nka polisi ikakubaza ngo ninde urimo kuvuga wavuga ko ari sinavuga ko ari njyewe zuba ngo none se ngo urimo kuvuga nk'ijambo rituka igihugu ntibamfunga ngo none se vuga gufunze amaguru n'amaboko byo byaba bizize iki ko hasohotse ijambo ariko ngo kuko batabona ukuntu bagutandukanya n'ijambo ryawe ngo baragufungana naryo ngo rero aho niho Yesu avuga ngo data aba muri njye nanjye nkaba muri data ngo kuko ntiwabona uko utandukanya Imana n'ijambo ryayo kuko ntawabona ukuntu agutandukanya n'ijambo ryawe ndavuga niki nicyo Yesu ashimwe haleluya ndangije rero ntangira kurira noza ibyombo nkarira naryama nkarira nareba mu muryango wa Yudeya yagufashe iragukomeza irakuriza nari nafashwe mpiri n'umugabo ukomeye n'umugabo w'amaboko ndangije rero ndahagurukanye kubaza umushetsi twakoranaga umurimo ndagenda namubwira ndira cyane ariko ntangira kurira noneho akambaza ati ariko se umugabo arakwirukanye ni woya njyewe ubu nimo ndarizwa nuko nabonye Yesu akomeye hanje hamwe ngo tunga ubu nize nabyo waruzi ngo Yesu yavutse ku mugore nta mugabo ngo ubwo sibyo nibyo byakurijije ngo amaso yatukuye ni woya ni nabonye Yahaya ari we Yohana kuko mu ntumwa twigaga twabanzirizaga kuri Aburahamu ari we nyine Iburahimu tugakurikizaho Isihaka ari we Isaka tugakurikizaho Yakubu ari we Yakobo tugakurikizaho Yahaya ari we Yohana Yesu akaza ku mwanya wa gatanu maze ibyo bikandiza koko ni kuki aza ku mwanya wa gatanu kandi Yahaya yaraje ko yaravutse kugira ngo aze avuge ko agiye kuza ku isi nanjye nkabimubaza nurambwira impamvu ni nk'uko hano mu biryogo ntibajyaga tubwira ngo mukubure perezida w'igihugu agiye kuza nari umusirikare waje kuduteguza n'ugiye kuza ukomeye n'ubu atugiye kuza niwe waba ukomeye n'uwo ni Yesu ayiwe ngo abyumve se ngo ariko ibyo bintu urimo kuvuga numva ngo ari ibintu sembure ibyo ni ibintu byoroshye ngo sinzi impamvu bikubiza ntuzi ko nabonye ni mu sura ya 4:56 navuga ngo ntabwo Yesu yapfuye ngo ajye ku musaraba ngo ahubwo yazamutse mu juru andirekite adapfuye ngo niyo mpamvu azagaruka nyine agasabaga ko akarongora agapfa nk'abandi bose ariko uzi ko nubwo ugoretse gutyo uzi ko wamfashije nahise mvuga ngo ngo noneho Yesu yazamutse mu juru andirekite adapfuye noneho Yesu ni muzima ndavuga ngo ubundi si izindi ntumwa zose ko zapfuye uyu Yesu wakora iki mu ijuru ntangira kumubazanira rero ikintu kindiza cyane ntuzi ko nabonye Yesu ari mu ijuru arangije arambwira ngo none si ibyo nibyo byakuriza ni none se akora iki mu ijuru atusubije kumbaza icyo Yesu akora mu ijuru mba mu ijuru
ariko uziko warengereye ukinjirira imana cyane ukajya gutekereza nibiri mwifu ariko mureka tuyinjirire cyane arangije rero arambwira ati kandi ugiye kuba umukafiri ndavuga ni hoyandi ndashaka gusobanukira ntangira kumva radiyo umucyo nkumvira ryose ntangira kujya nyumvira mu mashuka umugabo wanjye yitwa Buduru ngo Buduru atayumva kandi ayiwe afungura akavorime gatoya njya kumva numva umugore uvuga ngo yakira amajwi y'imana ni imana siravuga biba ngombwa ko umutelefona nkamubaza ukuntu imana yabivuga arampamagara arabinyigisha numva biramfashe ariko akambwira ati wakwakiriye agakiza ni woya ntabwo rwose ni ntibishoboka ntabwo nakakira nta nubwo narinze akariko ntabwo atakira agakiza ntireka reka ntimunyinjizemo ibintu byanyu ndasohoka ndirukanka ariko si imana wayihungira he ndangije njya mu rugo ndarira ndisinga nawe ngo mana ndashaka noneho umbwira yesu ni umwana wawe cyangwa ese inzira ndimo nyereka izi nzira ebyiri unyereke se ubisilamu ni ukuri ubukristu ni ibinyo nyereka inzira ebyiri menye inzira ndi bunyuremo ariko dufite imana ivuga yesu ashimwe ndangije igihe kimwe njya gusura umuntu w'umukristu twari duturanye yajyaga ambwira kenshi ngo nzaze kubasura mu rusengero nkanga ngezeyo ijwi ry'imana riramubwira ngo nguwo ndamuzanye haza umupasiteri umwe wari umubwiye ngo avuye icyangugu amaze kuza ahita avuga ngo noneho ngo hano haje umupasiteri usizwe amavuta aticara rero dusengere ndicara baratangira barasenga basinzirije njyewe nkanuye gutyo ntibatashyiramo ibintu byabo ngiye kumva numva wa mupasiteri aransimbukiye ngo mvuge uwiteka avugana nawe uretse amureba akabarokore ubuze uwiteka ari ngo aravuze ngo niwe wakwigishije kandi niwe wagusobanuye ngo kugira ngo umubohorere intama kuko ziraboshye ngo nanone dore urimo uramubaza inzira ebyiri akira yesu kuko niyo nzira n'ukuri n'ubugingo haleluya ndavuga nicyo nicyo izo ni za nzira mbaza imana niyo n'uwiteka uvuze ntandababaza ni kwakira uwo mugabo bisaba iki ndabarambwira ngo pfukama rero barambwira ngo zamura amaboko barambwira ngo akira umwami yesu ndamwakira ndatura dore ko nari mfite ibyaha ninde wari kubimbabarira usibye umwami yesu wenyine haleluya haleluya sisi twaye imana icyubahiro ko nakijijwe yesu ashimwe ntangije ndavuga ni rero numva ndabohotse numva ibintu byose nari mfite mbonye ubigiza yesu ashimwe haleluya ariko ndagira ngo nkubwire mwene data njyewe nshakana n'umugabo wanjye bari baradukubise inkoni ijana twari twarishingiye kugira ngo badushyingiranye badukubita umwe ijana n'undi ijana wari umunsi ukomeye wo kwezwa ariko muraseka mu bibabaje batetse ipirani bubaka inkoni byari ibintu bikomeye turemera turunama inkoni ijana baratudukubita kubera ko twasambanye mbese iyo bankubitiriza amahane bakankubitiriza amagambo ijana ayiwe ese ubujura ijana ariko ntibakwica amaraso yose agize umumaro duha imana icyubahiro haleluya umwami ntabwo ajya adukubita yemeye kujya ku musaraba akubitwa inkoni bakamukubita inkoni zirimo imisumari kugira ngo tutazakubitwa inkoni ijana yesu nashimwe yesu yagize neza bene data haleluya kubw'iminota rero ndavugaho nyuma yaho gatoya hanyuma rero imana nibishaka tuzagaruka yesu ashimwe murabona ko amaze gukizwa ntibyari intambara umugabo ntarakizwa aho nigisha famiye nibo ntibaze nawe rwose ni yesu reka rero twumvikane nakwakiriye tuzabana muri uyu mujyi itandiyo ni hanyuma tuzijyanire mu ijoro nujya n'abandi nanjye uzajyane kuko ntabwo nakuvuga yesu se arahishika reka da ntabwo ahishika ndangije ndagenda
ntangira kwiga gusenga ntabwo nari nzi gusenga nari nzi data wa twese uri mu ijuru ariko bene data ya sengesho turi kumwe uzi ko ryafashije mwuka wera akarimfashirizamo akanyagura haleluya nanjye mvuga ngo si ubu nzabasha gusenga nk'abarokore mvuge amagambo menshi gihe kimwe nkajya njya kuri adeperi mu kiyovu nambaye imigitandiyo abamama baho baranyakira bakabyara nkajya ninjira nkareba hirya no hino nkinjira mu rusengero ntinawumbonye bakanyakira bakandambikaho ibiganza bacagagura imyuka iriruka yesu ashimwe haleluya ndangije numva ntangiye kuzana imbaraga z'imana igihe kimwe rero ndimo kuzamuka mvuye kuri adeperi mu kiyovu ngiye inama ngiye kumva numva umunezero mwinshi mu mutima ngo turi maze si uguseka koko naseka we naseka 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 nkajya mvuga ku muntu bitwongeye bigaca ibindi bigaca ndabaze abantu nibagira ngo ndasaze ntangira kumva ijwi rimbwira ngo humura mwana wanjye ngo ndi kumwe nawe kandi nzakurwanira haleluya maze amajwi aba menshi ngenda mwe natagira n'uzuza akagenda nari nzi ko nzayigumiramo ariko n'ubu nyarimo yesu ashimwe ndangije ngeze mu rugo numva biragiye ntari kuba abakurokore bawe mu munezero ungana utyo aho rero niho nakira imbaraga z'imana dore rero ngo ngiye gusenga data wa twese ntidata wa twese uri mu ijuru uri hejuru y'amashuka uri hejuru y'ibibambasi uri hejuru y'amabati uri hejuru y'ibyatsi uri hejuru y'inyanja uri hejuru y'abategetsi uri hejuru ya buduri uri hejuru y'abayisilamu uri hejuru uri hejuru uri hejuru uri hejuru
arambaza rimwe ngo ariko ngo uko mbona warahindutse byagenze bu nyinamenye Yesu arunama icyo kiramurenga ndavuga ni Yesu numfashe birancitse ndavuze ntashaka umugabo arangica rwose yego utarambwira ngo ibyo ni uburenganzira bwawe ndavuga ngo ubwo umugabo abyemeza ni iki kimbuza guha nandika impapuro ndababwira ngo namenye Yesu wagiye ku musaraba akabambirwa ibyaha byacu ntabwo ari Yesu wazamutse mu juru andi rekutaga ndangije ndazohereza dore intambara ziratangiye nyumunyakabanda kuri ADPR ndimo gusenga ngiye kubona mbona igihiriri cy'abantu benshi iwe ingofero amakanzu biki ngiye kubona numva ijwi rya satani rambwiye ngo ati toroka dore baraje ngiye kugenda numva ijwi ry'imana ngo nanze ko nakubwiye ko uzamborera intama kaba nzizanye uzabora izo utareba baba bankuye mu rusengero bamfashe bamwe bafasha abandi bafasha ati wallahi yasaze barajyana bageje mu rugo ni ntabwo nasaze abandi bati ni amajini ariko amajini ni umugabo undimo n'ahantu nanyura ijini ryawe barangije rero ubwo baramfata ndangije ndababwira nti mureke nzane korowani mbere ahantu naboneye Yesu soma korowani batangira kubazanya ngo ibyo se birimo nkajya mpagurutse umwe nti ibyo bintu wari uzi ko birimo atahubwo si iyo korowani ni nzi ariko icyo nshima imana babiri barakijwe Yesu nashima ubwo rero intambara ziratangira famiye iranyanga umugabo nawe noneho baragenda baramubwira aho niho ngiye kurangiriza nubwo uhamye ari burebure ariko mbabwire imbaraga zimizi mugabo aramubwira bati noneho irukana uriya mugore kuko yaba mukafiri buriya ni nk'inguru umukozeho wabuna benshi arangije umugabo nawe afata desizo yo kumwirukana yari yaranyemereye se ngiye kubona numva mu gitondo araje bamaze kunja uko bavuye aho bashangazi bande bose bati puhu turakuvumye ntawuvuma imana itavu rwose baragenda bamubwira ati mwirukane nabura hanjye aragaruka umugabo mu gitondo arambwiye ati hambira utwawe akitwa kawe kose ushyire mu ivarisi nkubona urenga hariya ndajya ku kazi ugiye ndabyuka mbona intambara ahinduye isura nshyira imyenda mu ivarisi akajya ambaza ngo ariko si ubwoko kuragiye umuntu kwirukana atabishaka babiguteyemo ndagiye ni none se ko ntakura none se waratoye Yesu wawe ukaguma mu bana ba uyu Yesu se namwikuramo ni nk'uko wanywa ibinini bya malariya nyuma y'amasaha atatu bakakubwira ngo ubiruke wabibona se aranje arambwira ngo hoye ntibiba byagiye mu maraso no mu misokoro naho ntiwabo ubwo se namwikuramo nimba nguma hano ndagumana nawe nimba unyiruka ngo ya ngo genda ngo sinabana n'umukafiri ngo ibintu bidukuraho famiye ngo ibintu bituma abantu baza bakatungukiye aka kanya rero isaha imugeraho kujya ku kazi areba ku isaha abona isaha irageze arambwira ati rero simba usanga hano nakora ikintu kidasanzwe ndagiye ntunjyanire abana rwose Yesu yampamagaye ngenye wowe n'abana banyu muri bo arangije ubwo arabagiye maze rero nsenga ibyo bita impuruza ariwe mfunga icyumba ndasenga ndavuga ngo uwiteka warambwiye ngo ninguhamye uri kumwe nanjye none baranyiruka ni Yesu atansiyo n'abana banjye Yesu n'umugabo wanjye ni rwose nukoreho ariko rero abana bato basenga neza arangije imana iranyumva numva ijwi rimbwira ngo uru rugo ni urwawe n'abana bawe nkumva irindi riraje rirambwiye ngo ntabwo usanga hano arakwica nkongera amazinga nirwa muri ibyo bigera nimugoroba nkumva irindi rimbwira ngo ni uwiteka n'imana yawe nirwa muri ibyo nimugoroba ngiye kumva numva araje numva intambwe ziraje Yesu ntiwamwumvishe dore ngo uwaraje yinjiye mu rugo araza abaza abana ngo niko shango nyoko arimo aramubwira ngo arimo mfite abana ndera uwashangazi n'uwa mukuru wanjye bigaga bataha iwanjye noneho munsi banciye bahise babaza barabatwara n'amavarisi n'iki byose barabatwara noneho bibagirwa kubwira umugabo ko batwaye abana arangije rero ubwo yaje nyine azi yuko neza neza abana bahari abo bakobwa bazamufasha kurera abana ati nyoko arimo ngo arahari none se abasalama bari mfite umwana uzi gushyushya imururere kandi ejo babatwaye nabi imitwe ikomana habatiye ati baje batwara abana babakura mu rugo batazi atuzi kwifamiye isuzugura
Yesu rero bashizemo se navuga profesa. Ano kwabisima yewe nyine sinzi. Nesa shimwe. Arangije njira mu nzu nimwirira mutware ngo mutware biki. Ngo famiye yanyira suzugura. Yesu yaguraga suzugura. Akagira kanini. Ati famiye yanyira suzugura irasuzugura irasuzugura. Kizi bazi no kumbira ngo mwirukane. Agasigara mu rugo rwose akavuga ati madamu n'ibintu bye byampaye amahoro. Yigendera byige kuko ndyutse ngasanga yongeye kuba umuyisilamu twashira. Yesu ashimwe. Ukizwa no guhinduka rero bene da. Haleluya! Yesu nashimwe cyane. Ubuhamya bwanjye rero ubwo ni burebure ariko uko nzagaruka mbabwire uko Imana yatangiye kuneza intambwe njya ku maradiyo. Ntangira kuvugira kuri radio umuco radio izuba ntangira kujya mvugiraho ariko intambara zitangira kuba nyinshi barandega ndaburana ariko nkavuga nti ngewe nsenga Imana ivuga Yesu ashimwe mu rubanza Yesu azatubara uzibampamagaye mu rubanza ngo nasebeje Korowani nimufata amasede yanjye yose mu ya control nini musagara nasebeje Korowani mu njyane mu rukiko barangije ndababwira nti ngewe impamvu bati kuki utemera buri idini yacu rwemere ni numwa Muhammad njyewe ntabwo nyeme kubera yuko ni message yaziye Muhammad ivuga ngo yaje ivuga ngo ewe Muhammad soma mu izina rya Nyagasani ngo malaika Jibril ngo amuza na message mu mvumo rwitwahira ngo aramufata aramunika ndavuga ni rero ni Imana njyewe nsenga ntabwo nigana malaika Gabriel ntabwo nigana ahubwo aravuga ngo witinya urahiriwe rero senga Imana irebera hose icyarimwe haleluya Imana icubahiro ubwire mugenzi ngo turi abana b'Imana ngo papa ni utwara abatwara Yesu abakurisha rero haleluya ubu buhamya buba ku masede te sede ya mbere y'ubuhamya irimo iriya mirongo yose ya Korowani ngiye no gusohora sede ya kabiri y'icyo kiganiro twagiranye ivuga ngo Yesu ati Muhammad ati izaba ari sede nziza irimo ijambo ry'Imana kandi riyobora abantu ayo masede rero ni amaudio imwigura igihumbi cyakoza ni make uwaza kuyibona yayikoreshamo menshi cyane uburenganzira kuyifotoza ugakoreshamo menshi nawe ugatanga ubwo nivuga butumwa Yesu ashimwe ngaho rero Imana ibaho umugisha nanjye ndagiye rero ngiye guteka ibirawe ejo birari Amen. Yes, I love you.